ibyumweru hafi bibiri birashize abanyeshuri mu Rwanda baba bo mu mashuri abanza ayisumbuye na kaminuza bari mu ngo bubahiriza ingamba zafashwe zo kwirinda no kurwanya ikwirakwira ry'icyorezo cya coronavirus. Ni ibihe byateye bitateguje habura iminsi mike ngo abo mu mashuri abanza n'ayisumbuye batangire ibizamini bisoza igihembwe cya mbere. Mu kwirinda ko bapfusha ubusa uwo mwanya, Minisiteri y'Uburezi iri gushishikariza abanyeshuri gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga bwari busanzweho ariko butakoreshwaga cyane buzwi nka e-learning. Urwo ni urubuga cyangwa ikusanyirizo rishyirwaho amasomo atandukanye yigishwa mu mashuri arimo nk'ubutabire, ibinyabuzima, imibare, ubugenge n'andi menshi. Nubwo ari uburyo bwiza, bamwe mu banyeshuri bagaragaje imbogamizi zo kuba batagira mudasobwa cyangwa telefone, abazifite nabo bakaba nta internet. Mu kiganiro twagiranye n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye twagira Yezu Gaspard, yasobanuye birambuye uko iyi gahunda izaba iteye. Igice cya mbere ni amasomo ashobora kujya online, ariho harimo ziriya platforms twashyizeho zari zisanzweho n'ubundi mbere. Uburyo turi gukora ubungubu ni ukugerageza nyine kuzongera n'amasomo. Hari iriya yo muri Basic Education, iriya yo kuri REB, e-learning.reb.rw, hakaba n'iyo muri RP, hakaba n'iyo muri University of Rwanda. Icyo ni icyiciro cya mbere cy'abanyeshuri bashobora kuba bafite computers cyangwa se bashobora kugira access kuri internet. Ikindi kandi twanakoranye n'amatelecom companies, ziriya website zose kuzisura ni ubuntu. Cyangwa se biriya bita zero rating, bivuga ko uyigiyeho nta mafaranga bamucaginga. Icyo ni icyiciro cya mbere. Ariko ikindi cya kabiri ni uko tuzi ko hari abantu benshi cyangwa se abana cyangwa se ababyeyi badafite access kuri internet cyangwa se bashobora kubona badafite n'izo computer. Ubwo rero harimo ibintu bibiri tubakangurira. Icya mbere, abana baje mu rugo n'ubundi hari amasomo bari basanzwe bafite, hari amakayi, hari ibitabo bari bafite, ibyo ngibyo baba babyifashisha mu gusubiramo. Ariko ikindi cya kabiri ibyo turi gukora, turi kugerageza gushaka andi masomo twa recordinga akajya kuri radiyo cyangwa se kuri televiziyo. Turi gukorana n'amaradiyo atandukanye ndetse n'ibitangazamakuru kugira ngo tugerageze kubishyira ahantu henshi hashoboka. Abazaba bigira kuri interineti birumvikana ko batazagendera ku murongo umwe n'abigira kuri radiyo. Twagerageza abivugaho iki? Birumvikana ko uburyo bwa interineti bwo kuri interineti nyine ntabwo ari bwo twasanzwe twiga. Ubwo birumvikana ko nyine hazazamo akantu ko kutagendana twese, kubera ko turacyatangira. Ariko niyo mpamvu nyine turi kugerageza kuvuga ngo nabo ubwo badafite access kuri internet, ariko tuzi ko abanyarwanda benshi bashobora kumva radiyo, nabo tugerageze, nabo tunyuzeho ayo masomo. Ariko uko tugenda twigira imbere, tuzagenda dushakisha uburyo bwinshi butandukanye ku buryo abantu bose twagerageza kugendera hamwe. Ariko birumvikana ko kuva tugitangira ubu ngubu hashobora kuzazamo nyine ako kantu, kuko abantu benshi tudafite access imwe kuri level imwe. Ariko nyine ni ibintu nyine tugomba kuzagenda dukomeza kuganira n'abantu, n'ababyeyi ndetse n'abana, ndetse natwe dushaka ibindi bitekerezo, kubera ko natwe ntabwo twazanye tubikora. Ariko ni ibitekerezo kugenda twegeranya kugira ngo turebe uburyo twashyiraho kugira ngo abantu bose bashobore kugendera hamwe. Ariko ndabyemera ko ari ibintu bikomeye nyine kugira ngo twese tugere the same level of access ubu ngubu. Ibimenyerewe ni uko iyo umunyeshuri yiga aba ategereje kubazwa kugira ngo agaragaze ko yumvishe ibyo yize. Ese muri ubu buryo abanyeshuri bazabazwa bate? Bizaterwa n'igihe tuzaba dusubiriye ku mashuri. Ngo tuzareba gahunda y'amasomo yari isigaye, hanyuma turebe niba bazahita bakora ibizamini by'iki gihembwe kirangiye, cyangwa se niba hari ukuntu twakwadjustinga schedule. Ubwo bizaterwa nanone n'ukuntu igihe ibihe bizaba biri kwevoyotinga. Ariko tuzagerageza gukorana n'abafatanyabikorwa bacu, tuzumva ibitekerezo by'abanyeshuri, iby'abarimu, iby'abayobozi b'amashuri, kugira ngo turebe uburyo dupanga iyo gahunda. Mu gihe mu bihugu byateye imbere uburyo nk'ubu bwo kwigira ku ikoranabuhanga bukataje, mu Rwanda ho byasaga n'ibitaratera imbere. Twagira Yezu avuga ko ibihe isi irimo
byabigishije isomo ryo kongera imbaraga mu buryo bwo kwiga hakoreshejwe ikoranabuhanga aho gukomeza uburyo bwa kera bwo kwiga umwarimu ari imbere y'abanyeshuri. Mu mashuri abanza n'ayisumbuye byari biteganyijwe ko amasomo y'igihembwe cya mbere cya 2020 azasozwa tariki ya 3 Mata, igihembwe cya kabiri kigatangira tariki ya 20 Mata kigasozwa ku ya 18 Nyakanga 2020. Kugeza ubu ntawe uramenya aho ibintu bigana mu gihe imibare y'abandura coronavirus ikomeje kwiyongera haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi.